hari abahanuzi badafite urukundo, bari kujya mu butayu, bari kujya mu ishyamba bakandika amazina y'abantu, akavuga ati nanditse izina rya Damasene, reka mbe ari jye wivuga. Nari ngiye kuvuga kamwihorere iyo yayo, igihe utamenya karaye kakaba karamutse. Hanyuma akavuga ati ndanditse, ndasibye, ndasiribanze, ndahonyoye, ndengejeho amabuye, ndahambye, ndashinguye, shyizeho n'umusaraba. Amasezerano ya Jean Paul ntazasohore, amasezerano ya pastor ntazasohore, aya Damaseni ntazasohore, aya runaka ntazasohore. Ariko biravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye, si n'umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no kubikora izabikora, ibyo yavuye mu kanwa kayo no kubisohoza izabisohoza. Muzamure haleluya. Bibiliya yavuga ngo guterana ko bazaterana. Bateranira muri Zingaro, bateranira muri Teveri Nyamirambo, bateranira mu mujyi wa Kigali barya Zingaro, barya na za burusheti, bateranira muri Kofi barimo banywa agakahwa. Bibiliya yavuga ngo guterana ko bazaterana, ngo ariko si jye w'Uwiteka uzabateranije. Bibiliya yavuga ngo ndetse n'uzagukoraniraho wese azagwa, hari wazira. Biravuga ngo kuko wambereye inkoramutima mama, warangiza ukaba umuntu wo kubahwa, ngo nicyo kizajya gituma Imana igenda itanga ingabo nyinshi. Itanga ingabo irabihora, bagaterana bakicara, bagafata icyandiko bakandika, niba ari ajenda bandikamo, niba ari mashini bandikamo bakandika. Umva icyo nkundiriye Imana waje gusenga. Ntabwo Imana urinda, si ngombwa ko bayemvita ngo bayibwire ngo uze kuza ngo tugiye guterana tugambanira Boniface, jamais. Ahubwo nawe ntuba ufite amakuru, Imana nayo aho bateraniye barimo bandika bavuga bati aho anyura turahazi, ni umuhini tuzamukubita umwe, tuzahita tumunogonora, kuko dore twamwoherereje ibintu kugira ngo atoragure amashashi biranga, twamwoherereje ibintu ngo abyimba amaguru, none aracyakomeza akajya mu rusengero, none turashaka kumunogonora ubuzima bwe burangire, none nta kundi twabigenza. Dore rwose ashingiye kabiri, kandi ntabwo twifuzaga ko yashingira, twari twaranditse ko atazabyara. None reka dukoreshe izindi tekinike, izindi sitarateje. Dore akomeje kutubyarana, akomeje kutubanaho, naho kumbi Imana yohereje umwuka wera, aya mazi ageranwa n'umwuka wera. Imana yohereje umwuka Imana yakunyeretse, Imana yakumishuriye. Ko ndumva nanjye natera haleluya, ko nanjye ntere haleluya, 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 amen. Ndagira ngo nguyishurirwe Imana yampaye, Imana yakuntumyeho, yambwiye ngo irashaka kuguha umutima mushya, Imana irashaka kuguha umutima mushya, umutima mushya, umutima mushya. Bibiliya yavuze ngo nzabaha, nzabanyanyagizaho amazi meza, amazi meza. Ariko ko mbona mutakira ibintu by'amazi bivuye ku Uwiteka, bimeze bite ko mbona mutakira ibintu by'amazi, ko hari ibintu by'amazi muri uyu mugoroba Imana yazanye? Nzabaha, nzabaha, nzabaha amazi meza. Ntume mutungana rwose. Haleluya. Pera tatas
sandole lai grade shine ma kama se waje mana turagushimye uzagaruka gutwara itorero Kristo uzaturuhura imiruho n'imihati marayika ukomeye azatazura ibicu kuko umugeni ntakwiriye gushaka ibishyingiranwa ngo natahaarwana oya oya ku minsi ya nyuma we w'ubukwe aba yifashe neza ari kumwe na marene haleluya haleluya mwuka wera uzatujyana udushyikiriza umukwe ngaho shyigikira umukozi wawe kugira ngo natwe twumve uvugiye muri we mu izina rya Yesu amen dubumbure bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Ezekiyeli gitabo cya Ezekiyeli 36 dusome murongo waho wa 25 nzabanyanyagizaho amazi meza maze muzatungana muvuge ngo amen bakuremo imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose nzabaha n'umutima mushya mbashyiremo umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye amen dusome mu Bafilipi Abafilipi 2:5 mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu amen amazina maraso byo muru bavurwawe bona mureba nk'abantu bashaka gukomera imana mashinda bibemereye ni mukomera imana mashinda bibemereye mumeze nk'abantu bashaka kongera imana mashi nta kibazo ni muyikomera mashi ani shimwe ani shimwe ani shimwe ayo mashina yawe mwa mpagurukijwe no kuguhishurirwa imana yampaye imana yakunyeretse imana yakumishuriye ko ndumva nanjye natera haleluya ko nanjye ntera haleluya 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 amen ndagira ngo nguhishurirwe imana yampaye Imana yakuntumyeho yambwiye ngo irashaka kuguha umutima mushya Imana irashaka kuguha umutima mushya umutima mushya umutima mushya Bibiliya yavuze ngo nzabaha nzabanyanyagiza amazi meza amazi meza ariko koma namutakira ibintu by'amazi bivuye ku Uwiteka bimeze bite koma namutakira ibintu by'amazi ko hari ibintu by'amazi muri uyu mugoroba Imana yazanye nzabaha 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 amazi meza ntume mutungana rwose n'amazi atunganya n'amazi yesa n'amazi ashyiraho n'amazi n'amazi akuraho ibintu bikavaho n'amazi mazima amazi meza amazi ataraya wasake Yohana 7:37 Yesu yaravuze ngo umuntu nagira inyota aze asahondi haravuga ngo bene uwo nguwo rw'imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera
Thomas. Bibiliya yavuze ngo kanda yo maso ngo azakuramo ibintu by'ibigirwamana ngo n'ibintu by'ibidayimoni ngo n'ibintu by'ibishenzi by'ibigome byose ngo ayo maso azagenda abikuraho ngo imana nirangiza rero sasa amen ko numva ashaka gutera indi haleluya murabinyemereye haleluya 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 hari ibintu imana ishaka kuguha ariko mwarambuye ibiganza mukakira ibintu by'imana ko mbona mutakira ibintu by'imana ndabaha umutima mushya vuga ngo mushya mushya vuga ngo mushya mushya umutima mushya imana irashaka kurangiza 2021 igupangiye umutima mushya irashaka ko winjira muri 2022 imana iguhaye umutima mushya ukagenda muri 2022 ufite umutima mushya ufite impamvu yo kuririmba numva nuzuye amashimwe nukuru witeka yakoze umurimo tembesheje amazi meza mu mitima mu mitima haleluya higuyu mwuma nukuri nukuru witeka yakoze umurimo haleluya nukuru mutima wanjye urabyemeza uwera ni wowe nukuri nukuru mutima wanjye urabyemeza hari impamvu igintera guca bugufi hari indirimbo zishimwe zishimwe wankomereje umutima wankomereje umutima ucitse intege wumvise gusenga wumvise gusenga gusenga kwijwi ryanjye nukuri ho nukuru mutima wanjye urabyemeza haleluya wera ni wowe ndabona mumeze nk'abantu bashaka guha imana icyubahiro ndabibemereye ntabwo nakwanga ko mupangira imana icyubahiro hari ibintu twagomba kuvuga bigeze muri 7 biranguye umutima mushya kado imana iguhaye ko mwakongeye mukakira kado y'imana mwakongeye mukakira kado y'imana icyambere mu bintu 7 biranguye umutima mushya cyambere ni urukundo rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto 13:1 yaravuze ngo nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ngo ariko nafite urukundo
haravango mbambaye nk'icuma kirenga haravango nacho mamaze mbambaye nk'ingunguriri mwo busa haravango urukundo rurihangana urukundo nirwirarira urukundo nirwihimbaza urukundo nirugira ishari haravango nirutekereza ikibi kubandi ngo ahubwo rubifurize ibyiza cyambere kiranga uyu mutima n'urukundo Imana ikomera urukundo mama Imana ikomera urukundo papa Imana ikomera urukundo nakira urukundo ikomora byakira cyangwa mbisubize ku mukenye wacu kunatwe tukeneye ku Imana idupangira ariko haleluya ariko haleluya ariko haleluya hari abahanuzi badafite urukundo bari kujya mu butayu bari kujya mu ishyamba bakandika amazina y'abantu akavuga ati nanditse izina rya Damasenere kamari ngiye wivuga nari ngiye kuvuga kamwihorere iyo yayo igihe utamenya kareka kakaba karamutse hanyuma akavuga ati ndanditse ndasibye ndasiribanze ndahonyoye ndengejeho amabuye ndahambye ndashinguye shyizeho n'umusaraba amasezerano ya Jean Paul ntazasohore amasezerano ya pastor ntazasohore aya Damaseni ntazasohore aya runaka ntazasohore ariko biravuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshe si n'umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze no kubikora izabikora ibyo yavuye mu kanwa kayo no kubisohoza izabisohoza muzamure haleluya Bibiliya iravuga ngo guterana ko bazaterana bateranira muri Zingaro bateranira muri Teveri Nyamirambo bateranira mu mujyi wa Kigali barya Zingaro barya na za Burusheti bateranira muri Kofi barimo banywa agakaho Bibiliya iravuga ngo guterana ko bazaterana ngo ariko sijye w'iteka uzobateranije biravuga ngo ndetse n'uzagukoraniraho wese azagwa hari wasira biravuga ngo kuko wambere inkora mutima mama warangiza ukaba umuntu wo kubahwa ngo nicyo kizajya gituma Imana igenda itanga ingabo nyinshi itanga ingabo ngo zingahe ngo zingahe ngo nizirangiza zipfe ku bwawe Imana ndayikunda irabihora bagaterana bakicara bagafata icyandiko bakandika niba ari ajenda bandikamo niba ari mashini bandikamo bakandika umva icyo nkundiriye Imana waje gusenga ntabwo Imana urinda si ngombwa ko bayemvita ngo bayibwire ngo uze kuza ngo tugiye guterana tugambanira Boniface jamais ahubwo nawe ntuba ufite amakuru Imana nayo aho bateraniye barimo bandika bavuga bati aho anyura turahazi ni umuhini tuzamukubita umwe tuzahita tumunogonora kuko dore twamwoherereje ibintu kugira ngo atoragure amashashi biranga twamwereje ibintu ngo abyimba amaguru none aracyakomeza akajya mu rusengero none turashaka kumunogonora ubuzima bwe burangire none nta kundi twabigenza dore rwose ashingiye kabiri kandi ntabwo twifuzaga ko yashingira twari twaranditse ko atazabyara none reka dukoreshe izindi tekinike izindi strategie dore akomeje kutubyarana akomeje kutubanaho nawe kumbi Imana yohereje umwuka wera aya mazi ageranwa n'umwuka wera Imana yohereje umwuka wera yicaye muri izo ntama kandi yinjira adakomanze yinjira adakinguriwe ntabwo ari ngombwa ko barinda kumukira
kingurira yarangiza akazi bamwo kandi mwibutse yuko abangaba bakora izi nama si wowe wa mbere bagiye gukoraho sitaje ntago bagiye kukwigiraho n'umurimo bamenyereye ariko Imana ikaza ikaza aho uri bavuyemo ikavuga ati guterana ko bari bateranye mwana wanjye ariko uzakomezwa no gukiranuka agato kazakuba kure nubwo abavuga ngo wabyaye benshi ikavuga ngo bazigishwa n'Uwiteka Shimi mana, mutima wanje we, shimi mana, we wakubatuye, shimi mana, uwe rudahemuka, shimi mana e, shimi mana, mutima wanje we, shimi mana, we wakubatuye, shimi mana, uwe rudahemuka, nari kure Nari kure Hatiri njiro Nama nari fite Jama sezerano Yimi zaba Nari kure yima Harikubu Harikubu Nijizwe hafi Nama nasoye Ovo sinyigenda Niganyira Dungana wihora Harikubu nijizwe hafi Hallelujah Harikubu Nijizwe hafi na marasoye Ubusi njigenga niganyira Nungana wihura ho Zamura haleluya Onjaru zamure haleluya Onjaru zamure haleluya na none kan Amen Tomanda sote fodeba Salala konemango Teso bayasi Jambo rya kabiri riranga uyu mutima Imana iduhaye Ni jambo ryitwa guca bugufi Jambo ryitwa kwiyoroshya Dawidi yaravuze ngo ku Imana izajya izamura haravuga ngo gye nzajya ndushaho kwigira insuzugurwa haravuga ngo kandi abaja n'abagaragu basanyuba ubuse pastoro Arubeli yicaye hano hasi ntago yavuga ngo ashoje iteraniro hari uwavuga ngo kuko yicaye hasi ngo ntago tubyemeye yicaye ahangaha kuri isima akavuga ati nta muntu wongera gutera haleluya Imigani 22 umurongo wa kane hari icyo avuga haravuga ngo uwicisha bugufiya ngo hari ibintu Imana imupange babigeza muri bitatu ngo iyo wa muntu yabashe kwicisha bugufiya ngo icya mbere Imana imuha ubugingo icya kabiri Imana imuha ubukire icya gatatu Imana imuha bya bindi ko mwavuze ngo bya bindi papa Si ibyo ngibyo se nashakaga kuvuga nyi Haleluya Ndumva natere ndi haleluya kandi Haleluya Amen Namwe ni mundamize haleluya kandi Oya ni mwongera muzamuri ndi niba nta dayimoni kuko dayimoni zose zashwiragi Bene da yugom Sole do vaya zaya gloria Ushimwe Ushimwe mwami wanje O umenyera ubuzima Ukama kujawe Kugumuntu bwawe Ushimwe mwami wanje Ushimwe mwami wa Umenyera ubuzima Ukama kubyawe Kubuntu bwawe Naburi ikize mufite Mwami ko umpagije Nabura Naburi Sengufite
amiko umpagishe ibyo ntunze ibyo ntunze nibyawe nanjubwanje nanjubwanje nuwawe nabura naburi kise nsi kami wanje amiko umpagishe nabura naburi kugera gutya muzabona amabendera imbere y'Ima Amiko umpagije Haleluya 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 Mwumve Imana Tosando meneas Nzabakuramo bigirwamana byanyu Nzabakuramo kandi muzatungana Imana yashaka gutunganya abantu bakinjira muri 2022 batunganye ku Imana tuyereze icyubahiro cyangwa tuyihore kambabwire akantu keza sinina babwiye ibintu birindwe bitanu ndabibabekiye muri inshuti zanjye nimuhaguruke dusenge ndumva mushaka gukomera imana amashyi nimuyihahereze nta kibazo sheldo must Umwuka hamagara Habonga isi yose Ngo basabe Ngo basabishori Umugeri Umugera Ngo basabe Ngo basabishori Japoro atuyobore mu buryo tugiye kubikoramo. Ekada masene bamusubize mikrofone agiye gusenga hanyuma abanditse n'abatanditse twese dufite ikintu twabwira Imana bikirahari kirahari dufite ikintu twabwira Imana abanditse n'abatanditse ariko pastor afite biri byibo nk'umutambyi
hanyuma tugiye gusenga ariko dufate iminota 7 dufite dusigaje iminota 14 tugiye gufata iminota 7 ibanze amen kandi turayikora no stop 7 twese tuvuga imbere y'Imana twese tuvuga abashoboye gufukama bafukame abashoboye guhagarara bahagarare abashoboye kwicara babikore ariko tugiye gusenga 7 no stop tubwira Imana ngo mana ibintu abantu bawe banditse uri Imana izi gusoma hari harimo uburwayi harimo za cyamunara harimo wa harimo ingo harimo abana harimo abagabo harimo abagore hari harimo ibintu byinshi ariko tugiye kubyira Imana ngo Imana isi soma igira ikikora kandi muri ibyo byose ireme ubuzima busha mu miryango yacu ireme ubuzima busha mu itorero ireme ubuzima busha mu gihugu dusenga Imana mana data turagushimira urakoze data rengera musha wawe rengera ugaragu wawe dore ari imbere yawe atize imbere yawe amaze igihe ari imbere yawe amaze igihe ari imbere yawe amaze igihe azi imbere yawe mutabare urengere mutabare murengere mutabare Kora imirimo yose
Reka masabe. Amen. Ushobora kuba wambaye umwenda mwiza, mbasabe mwese mupfukame. Uriya mupasteri tugiye kuba aba bakozi b'Imana. Tugiye kubaramburaho ibiganza tubasengera. Yes! Tugiye kubasengera. Turagushimiye ama. Tugiye kubasengera. Mu izina rya Yesu Kristo. Izina rya Yesu. Urakomeye. Izina rya Yesu. Imana isuka. Izina rya Yesu. Turakomeye. Izina rya Yesu. Turakomeye. Izina rya Yesu. Amen. Turagushimira mana. Amen. Twumvise gusenga. Amen. Hallelujah. Tugukomeye mu mashi. Amen. Tugushimira cyane. Duhaguruke. Duhaguruke. Duhaguruke tugiye gusengera itorero. Nawe kora. Twagusengeye nawe kora. Kora.
nawe kora nawe kora tujye gusengera itorero tujye gusaba ububyutse mu itorero tujye gusaba ububyutse mu itorero saba ububyutse mu itorero iminota itatu sengera itorero dusengere n'igihugu kugira ngo igihugu cyacu cy'u Rwanda Imana igihe umugisha mwarimu Damascene tuyobore muri iryo sengesho Yesu Kristo Mana mu izina rya Yesu nawe rahawe uri umwami w'amahoro uri Imana y'imbaraga hejuru y'imbaraga z'abantu hari imbaraga z'Imana hejuru y'ubwenge bw'abantu hari ubwenge bw'Imana hejuru yo gukora kw'abantu hari ugukora kw'Imana hejuru y'ibiteye ubwoba hari Imana iteye ubwoba hejuru hejuru y'imiyaga hari Imana iturisha imiyaga hejuru y'imiraba hari Imana itekesha imiraba hejuru y'amajwi hari Imana hejuru y'ibidusuzugura hari Imana ibisuzugura izina rya Yesu duhamagaye Imana mu itorero ry'Imana Imana isuka ububyutse Imana isuka imbaraga mu itorero ry'Imana izina rya Yesu umwuka wera aze mu itorero sohora ibitakuvuga muri yo umuriro w'imana ni wake mu itorero umuriro w'imana ni wake mu itorero ukabara naze mu itorero imana ntizikira mu itorero cyana cyana bake cyana uyu muriro haleluya cyana uyu muriro ubu byose ni buboneke cyana uyu muriro ku itorero gisoza uyu muriro turagushimiye turagushimiye uri imana yumva ibyisabwa abantu bose bazaza aho uri kuko uri imana yumva ibyisabwa usuka ububyutse mu ngo zacu usuka ububyutse mu miryango yacu usuka ububyutse mu itorero ryawe yesu turagushima cyane mana haleluya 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 mana haleluya mana yesu turambuye ibiganza twakira ububyutse twakira ububyutse mu miryango yacu twakira ububyutse mu itorero yacu twakira ububyutse mu mago yacu twakira ububyutse mu mago yacu twakira ububyutse mu bana bacu twakira ububyutse mu mihamagaro yacu twakira ububyutse mu mihamagaro yacu twakira ububyutse twakira umuriro w'imana twakira gukora kw'imana twakira gukora kw'imana yesu ni wowe mana haleluya wubahwe yesu urakoze mana urakoze ku ibyo tugusabye ubyumvise kandi ubikoze ukabikora neza ukabikora ku murongo muro w'imana ukaka imana igakorana natwe imirimo n'ibitangaza imana ikaducuza igisuzuguriro imana ikaducuza igishungero imana igakorana natwe mana urakoze turakiriye turakiriye twakira ububyutse mu miryango yacu twakira ububyutse mu mago yacu twakira ububyutse mu mihamagaro yacu twakira ububyutse mu gukorana n'imana twakira ububyutse bwo kunesha ibyaha twakira ububyutse bwo kugendana n'imana twakiriye twakira ububyutse bukiza indwara twakira ububyutse bwirukana abadayimoni twakira ububyutse butuma abantu bihana twakira ububyutse mu izina rya Yesu amen yesu abaha umugisha mwicare kanya gato bakoze cyane abakozi b'imana murakoze imana ibaha umugisha mwagize neza cyane haleluya haleluya mwihangane hanyuma tubasabire umugisha hanyuma tuba mwakoze abakozi b'imana mwese mwakoze korari mwakoze mwagize neza pasiteri mukanya agiye kudusabira umugisha hanyuma dutandukane hanyuma muzi ko kuwa gatatu w'igishize twari twavuze ko twiyemeje gusoza wa murimo muzi ko abasonorizateri abantu bashinzwe aya kugira ngo aya majwi atugereho batugiriye inama y'uko dushobora kugura marido dushyira kuri kiriya gikuta cy'amabuye kugira ngo sonorization igende neza birumvikana turimo turagenda tubyubaka kugira ngo bizakunde hanyuma ubushize twarakoze twari twitanze amafaranga mwitanze kuri mobile money mwashize kuri telefone ya Alphonse nayo mwatanze cash amaze kuba 1,668,000 hanyuma muziko twari twavuze yuko twuzuza miliyoni ebyiri
hanyuma rero twari twavuze ngo umuntu wese uzaza mu cyumba byiteguye azazana inoti ya bitanu, abafite akazi ubishoboye ni inoti ya bitanu. Hanyuma rero mwatangiye kubikora, dukomeze tubikore. Ariko n'ufite bibiri birumvikana arabizana, n'ufite bitatu, n'ufite igihumbi ntabwo twababuza, ariko tugiye kubikora. Hanyuma kugira ngo n'ubundi ariya marido tuyagure tuyashyiremo hariya, iki kibazo cya sonorisation tugikemure, birumvikana. Abakristo ba hano bakomeje kubikoraho, amanama aracyakomeje, turimo turashaka ayo mafaranga kugira ngo iyi sonorisation ya hano ikunde kandi yemere. Birahenze, biratugoye, ariko hamwe n'Imana namwe bw'abantu Imana yashize hano kugira ngo mujye muza muharuhukire, mujye muza muhumvira ibintu by'Imana, ni byiza ko tubikora. Kubera ko abantu bicara hariya kuri iriya buye inshuro nyinshi rimwe na rimwe ntabwo bumva ibyo n'ubundi turimo turavuga, ariko turimo turabikosora, turimo turabikora, ariko dushobojwe namwe, hamwe no kubisengera bizemera, hamwe no kubisengera bizakunda. Umwami Yesu rero abagirire neza, kandi Umwami Yesu akomeze kubafasha, kandi akomeze kubaha umugisha, ahukuye Imana ihongere gutyo. Hanyuma no kuwa gatatu niba utiteguye, reka nkwereke, wandika agapapuro, birashoboka, ushobora kwandika agapapuro ukavuga ngo njyewe kuwa gatatu nzazana ya, wandika agapapuro, wandikeho monta, wandikeho nimero ya telefone, ariko ubikore. Iki cyumba tuzatanga miliyoni ebyiri kandi tuzazibona. Ni mutayuzuza no kuwa gatatu nzayabasaba. Mwozi cyaha Yesu aduhereza ibirenze miliyoni ebyiri buri mercredi. Yesu aduhereza ibintu biremereye, muvuge ngo amen. Abakiriye ibintu birenze bitanu cyangwa ibihumbi cumi watanze, ngira gutya ndebe hano hari abantu baje gushima, mujya mwakira ibintu byinshi. Ariko si ikiguzi, ntabwo dukora ku kiguzi, ahubwo ni ukugira ngo dukore umurimo w'Imana, twubake umurimo w'Imana, ni ukugira ngo iki kibazo tugikosore, kandi Imana izaduhereza umugisha, kandi Imana irakomeza kuguhereza umugisha, n'ubu irimo iraguhereza umugisha. Murakoze cyane, Imana ibahereza umugisha, tubikore duhagaze, pasiteri naze adusabire umugisha, munabikora hejuru birimo murabikora, abadiyakoni babasange, mwakoze cyane. Hanyuma Alphonse naze hano, mwarabikoze. N'ubundi kuri momo yiwe, ni umudiyakoni wizewe w'iri torero, amafaranga yose mushize kuri momo yiwe arayadushikiriza, kandi bikagenda neza. Ni 0788 83 81 83 83 83. Mwarabikoze kuri momo yiwe, mwashyizeho amafaranga kandi yarayatanze, yayashikirije itorero, turimo turakomeza kubyegeranya, hanyuma abantu bazabidukorera neza. Ari amajwi hariya ajyaza yikubite, akubite ku bintu biremereye, ye gusasagira hariya, bituma amena abantu amatwi, atuma abantu batumva neza. Umwami Yesu abagirire neza. Kwa gatatu muzagaruka. Nkunda Yesu. Kwa gatatu ko tumubonye, kwa gatatu twongera tukamubona ubundi bushya, twakongera tukagaruka tukongera tukamubona ubundi bushya. Yesu ntajya ahinduka, Yesu ni muzima. Amen. Kandi nashaka ko kwa gatatu abantu bazaza gushima, abantu twasengeye, niba ubona hari ikintu Imana yakoze, kwa gatatu uzaze gushima. Tuzajye dushima Imana kubera ko Imana ibikora, kandi birimo gukora, kandi irakora. Mwami Yesu abanezeze. Yego, pasiteri yavuze ko lunch aho turakomeje saa sita ejo, abanyamujyi bari hano barabimenyereye, tuzaterana saa sita, hanyuma no kuwa gatanu tuzaterana abantu muri lunch aho, hanyuma abakristo ba hano birumvikana n'abashyitsi muhari, duterana ku cyumweru saa moya n'igice na saa tanu. Yesu atugirire neza. Mwahaguruka umushitambyi akadusabira umugisha. Yesu abanezeze. Turabashimiye mwebwe mwese mwabanye natwe uyu munsi, kandi Imana ibahe umugisha. Dushimira abakozi b'Imana badufashije muri uyu mwanya mwiza, kugira ngo by'Imana yabashyize ku mitima yabo, kugira ngo bidufashishe, kandi namwe mwese Imana ibahe umugisha. Mwakoze. Tugiye gusenga Imana, dushima Imana yabanye natwe, kandi tunasengera n'izindi gahunda zose tugiye kugenda tugendamo, tugiye gukora ingendo zitandukanye mu miryango, tunasaba kugira ngo imbaraga z'Imana zikomeze kubana natwe. Yesu abahe umugisha. Reka turambure ibiganza dutume intashyo. Imana ibahe umugisha mwese. Uwiteka Imana yacu, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ishobora byose. Tugushime kuko wabanye natwe uhereye mu gitondo kugeza muri aya masaha y'umugoroba. Tugushimiye imirimo n'ibitangaza wakoze. Tugushimiye abaririmbyi, tugushimiye abakristo, tugushimiye
abakozi bawe babanye natwe tugushimiye ijambo ryawe tugushimiye abarambuye ibiganza byabo bakora mu butunzi bwabo bagatanga amaturo n'icyacumi mwami nabitangiye gukora umurimo wawe hano mu rusengero mwami imana yacu tugushimiye imirimo yose yakozwe byose byakozwe ku bw'icyubahiro cyawe turasenze dusengera gutandukana kwacu mwami kugira ngo kubukwera ugendane n'ubwoko bwawe buri wese hagiye kugenda mu izina rya Yesu mu miryango itandukanye mu mihana itandukanye mu makaritsiye atandukanye mu izina rya Yesu uturindire mu nzira tugiye gucamo kandi buri wese mugeze mu muryango we amahoro uturinde imbaraga z'umwijima zidutegera mu ijuru mwami bidutegera mu nzira witeka mana yacu kugira ngo bibibure imbuto nziza byo mu mitima yacu turasabye kugenda na muntu wese umushyitse mu muryango amahoro kandi imbaraga zawe twakiriye witeka imana yacu turasabye kugira ngo uzikomereze mu mitima yacu buri wese yakire kujya neza kwawe yakire imbabazi zawe yakire urukundo rwawe nuko ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rwawe n'ugufashwa n'umwuka wawe wera bibana na twese none n'iteka ryose amen Yesu aba umugisha murakoze uru wera manura kiranuka uru wera manura kiranuka Uruwera mpanura kiranuka